Banyita Kavuna, mabuja. Bakwita? Kavuna. Kavuna? Yego. Uri Kavuna koko? Imivugire n'imikorere ni Kavuna, imigendere ni Kavuna. Sha, uri Kavuna, uzapfana n'icyo ugejejeho. Itu uri Kavuna koko. Hanyuma se nubwo mbwira, mbese ubuzima bumeze bite? Ah, bose nako nta mwuga burira. Atemba ajya mu Niyo nda. Ariza atemba ajya mu nda ko. Hanyuma se ko bavuga ko atemba ajya mu nda, ariyo mpamvu usanga abagabo bafite inda, wowe ko batari yabwo ubu umaze kurera amata? Ah, pe njye nararize araka. Ubwo ntayakiza. Nararize. Buriya urira aba agifite ibibazo bike, bose. Mu rugo Ni bimeze bite? umuntu w'umunyabibazo. Mu rugo bimeze bite? Ni uko mba nicecekeye. Mu rugo bimeze bite? Bose nako pe. Buriya nagushimiye gusa kuba wanyongereye agashahara wenda. Oya, biriya se biriya Ibibazo nta byo mu rugo. biriya byo nta kibazo. Wenda ibibazo byo mu rugo. Biriya byihorere. Ariko mu rugo nyine nabi, turi aho nyine ni gakeya. Birumvikana. Ubuzima buba bugoye. Ndetse reba nanjye umuntu w'umugabo kugira mfate icyemezo nsiga urugo. Oya, birumvikana, ndabyumva. Abana batatu n'umugore. Ndabyumva. Nze gukorera 10,000, urumva ni ibintu biba bigoye cyane. Ntacyo. Ariko gake gake ngenda. Nta kibazo, Kavuna. Nabonye uri umwana mwiza rwose, nta kibazo cyawe, ahubwo hariya imyenda ntagikoresha. Hose Hari ugiye kumpa imyenda? Hariya imyenda ntagikoresha. Nabonye iyo myenda. Utu twenda? Nabonye, sinzi, ariko nta Wagize ngo utwo ni utwanjye. Oh, Ko birari umuntu yambaye se izi nkweto? Udufaranga bampaye ejo bundi, nako ni amafaranga kuko pe yanyemuriye ibibazo byanjye. Amafaranga bampaye ejo bundi, nabashije kuyohereza mu rugo. Akana kari karwaye, nari maze urumva igihe nazi amezi 3 nta kintu nari nakaboherereje, mbese nasigaye kapu. Ariko uriya muramu wawe umva ni umwana mwiza. Bose. Madamu se we si mwiza? Sinzi ukuntu namugushira. Oya, madamu we ni umwihariko, madamu wawe se, ariko uriya muramu wawe yahise aka gapantaro niwe wakampaye. Oh. Nakarambwa ngo ni iby'abakobwa, nabo banditse iby'abakobwa byanditseho, nabo banyinyera ntiyambariye. Ntacyo. Ntacyo. Ubwo rero, Ndaza kureba. Urabona aba yaransapishije. Ntacyo, hariya imyenda ntabwo nkoresha. Yambaye n'agatelefone ahubwo. Usigaye ubasha kubahamagara? Nsigaye mpamagara mu rugo. Madamu afite telefone se? Hmm? Madamu afite telefone? Guhamagara abaturanyi nkababwira nti musimbuke mundebere Ntacyo, biraruta. Runaka. Biraruta. Ntacyo, ubwo ndabwira madamu iyo myenda azayiguhe, noneho uzajya uhinduranya, sibyo? Bazanyica. Oya, ntacyo bazagutwara. Bazanyicira muri iyi Kigali. Ntacyo bazagutwara, uzajya uhinduranya. Uzi ko bazajya bajyanye muri umuna wa bose? Erega nawe waba boss. Nambaye, niba bazajya babona nambaye Mbese imyenda boss yawe. Yarabivukanye. Oya, nawe waba boss, humura. Kuva rero nizajya njya nko guhaha bantumye mwe Iyo Imana n'utunyaya hariya. Iyo Imana Bazajya babona yakwibutse, iyo Imana nambaye yakwibutse, imyenda ya boss. Iyo Imana yakwibutse, humura, nta itakugezaho. Hanyuma rero ubu nimeze nkaho ndi kugusezera kuko Boss, ejo ni cyangwa kugenda. ejo bundi Ako nshobora boss. kugenda, kandi ntabwo nzongera, biragoye ko nakongera kugufatisha. Urumva ko nabonye agatelefoni, ni ukuma nimero zawe nkajya nk'ubwugane. Oya, nimero zanjye se, oya, nimero zanjye zo nta kibazo, wanazakamabuja byo nta kibazo, nta kibazo kibirimo. Base mabuja yazimana. Oh, cyangwa se ukaza mbese ntiyazigura. Ariko cyangwa se zana nzigushyire. Ubundi urumva ntabwo nyifiteho, nayo nari nyisize ku biro Ntacyo. hariya mu nzu yanjye Ntacyo, ubwo yibera. ngubwo libera araziguha, sibyo? Ntacyo, mabuja ubwire libera araziguha, sibyo? Bose umva. Nta kibazo. Ndabashimiye bose, reka nkubwize ukuri. Oya. Nuko nyine amasaha y'akazi amfashe. Oya, nta kibazo. Ubundi rero nkubwize ukuri. Ubwo twagumya tukaganira. Oya, humura, ubwo ubutaha ningaruka, nabonye uri umwana mwiza rwose, narakwishimiye. Njyewe reka nkubwire. Njye narakwishimiye. Njyewe ubundi bitewe n'ibigeragezo ngiye naciyemo, nako n'ubu sindabivamo. Ubundi isi itakwigishije, umuntu isi itarigisha, mbese umuntu ukiterera hejuru ni utarahura n'ubuzima bw'isi, ariko umuntu wese wabashije guhura n'ubuzima bw'isi. Oya, njye narakwishimiye, kandi ukomeze uko ujye ukomeza ube inyangamugayo, ube umuntu mwiza. Imana iguha umugisha igendeye ku bunyangamugayo bwawe. We komereza aho ngaho, ubwo ibisigaye nzabona umpamagaye, sibyo? Ubwo bazazimba. Bazazimba. Ese ko ari umwana mwiza? Nta kibazo. Yazimba Oya, nta pe. kibazo. Nzabona umpamagaye, ibindi uzajya umbwira. Kandi ntabikomeye, ntabikomeye tutabasha gukemura, sibyo se? Oya, oya, humura, Uwiteka, Uwiteka. Sawa, ubwo ngubwo ntacyo. Sawa, Reka sawa. nanjye Sawa. nkomeze akazi. None mubwire, ubundi ukibona envelope warangiye nyine, nkaba numvire warangiye hehe? Noneho se ahubwo ibintu biri ku rundi rwego. Ubu nanjye noneho ncitse igipangu. Uruhushya se ntabwo ushaka uruhushya? Ibyo reka tubyihorere nyine, nkaba numvire do ibiri by'ibirayi, ibirayi wenyine, ibirayi se hari umunsi tutabirya, hari umunsi tutarya ifiriti? Ibirayi ubundi foro. Ejo twariye iki? Ejo twariye amafi, noneho bose aravuze ngo mugende mumenye ibiro 2 3 by'inyama. Biki bingahe? Noneho kavuna nzataha mu cyaro ijipo ryarabaye ijipo, noneho madamu azandeba avuga ati: "Sha, ahubwo amafaranga barayibwiye, niyo mpamvu utatwoherereza." Madamu azajyana amwohererezaga make kandi ikomeyemo, ariko noneho kubera ubu noneho muri iyi minsi igiye kubafasha, noneho ntabwo nyiri kavuna, noneho umuntu abaye umugisha. Wasore umuntu mwiza, ahubwo se noneho ko yamubise gutya? Yakubye gatatu, yakubye gatatu. Ubundi ureka mubwize ukuri, nimba ari umuntu uriho, ubundi bimwe bavuga ngo kuvuka bwa kabiri, nanjye navukiye mu kazi bwa kabiri. Reka nkubwire ukuri, ibyo urabikubitamo n'amazuru, urabyoza wenyine. Reka nkubwize ukuri, ese ubu ngubu urava ku muhanda agenda nta kuntu utakwishima gukuba gatatu? Nubwo nigeze ngera mu ishuri ngo niga amashuri ahambaye, ariko gukuba ni ikimenyetso njyewe ninya. Ewa, gukuba ukumva mu kintu kikubye kangahe? Ese ni umuntu mwiza, noneho se naho bidahagije, naho bidahagije ntabwo zakakubwira. Noneho ngende shaka rero bakasohoka basanga nyiri kuryongora ahangaha. Noneho reka mubwize ukuri, hano nakubitamo amaso. Sawa sawa, reka nigendere. Nawe kakomeza ko bose amushimishije, urabana umwongeje 30 yose wawe. Data we, ewa, nta munsi mukuru urenze uwo. Iyi niyo Noheri. Reka izo mu cyaro babe wagira ngo ni minisitiri waje umugabo, ariko bose ashobora kuba afite akazi keza. Nanjye akanyama naherukaga nanjye ndakabonye sha, nubwo twari dusanzwe hano tuzinya ko noneho uyu munsi ngo byari bikaze. Hajya n'ingumba yaguye. Abona. Karameri be. Wiyicareye hano se? Shawapi sha, kwicara wakwicara ute se imirimo ibiri hano? Ubona waje kuruhuka noneho se? Pesha, nari ndimo ndaruhukiramo, nari nje koza ibi bijerekani. Yego. Amazi ari igihe abura, noneho amazi mu kubura, ariko iyo abuze ibijerekani nabivomeye, ntabwo mvunika njya Birakorohera. njya gushakaho nshakisha amazi ku mavomo rusange. Uravoma noneho ukayapanga yose arimo amazi. Nkayabika avomeye. Iya. Shaka Uvuye? Imbere nanjye habaye hepfo nyine hari utwo nari ngiye gukora. Njye nari Niko uyu munsi ngo gukize shyamba ni ngenda mbyutse kunama byanze byanze ubuto hagati umva neza nabuze naho mwica nahagararaga uziko rororo guhumeka ninanura numva wapi wajyanye kuri bombo ntabwo usigaye amajerekani bayarangiza akabona ariko bose akora iki mwana mwana bose ni umukire bose akora iki ariko ashaka kuba agatubutse ese reka ngwire ati mukubite hasi ngo nurangije mukubise 30 mu gihe nyibitekerezaho muhaye mu gihe nyibitekerezaho muhaye imyenda ntabwo uzongera kwambara tw'uducocero siko utaranyereka ubundi bakana nawe usigaye wihererana dukuru wamubonye se bose se namubonye abyuka ariko sinongeye kumubona sinzi nawe abakire baba banananiwe nimba yaryamye nimba yaryamye byakunda ariko aho tuzakubitanira zahita bikemura ubundi wowe rero nubona amanuka nsohoka niyamira nk'igitego cya leta ubundi reyo iyo itsinze i Remera hariya kuri sitade Amahoro reka nkubwize ukuri abafundi bamanika imyiko abayede bakazamura amapiki uzaba hasi nzagukira noneho no guseka kwawe no akababuja noneho wamugereraho akajya ku meza noneho ariko ubikore kudufata neza wabaye ariko sha nzabyishyura ukuntu amamagaye se ashaka aka gati nako naza kwimenyereza iby'abasirimu akamenya nkarambitsa n'ubu kuva cyagiye twasoza kuri iyo soro kigafite uva rero wajya rero mu menyo nagira ngo nariye ingunda yose toni yose y'inyama noneho yamamagaye ese nabisubiramo ijwi rya mabuja nuzi ukuntu riba ritomoye noneho nagiye kumva kavuna karabe mabuja ni kwa kundi kwanjye ngwino hano mubwire neza yivugishwa neza kavuna kwa kazungu urahazi se kuri busheri abanje kumbwira akazungu numva sindi kubikura neza nzahita ya busheri iri hariya ruguru kubera ntabwo nyine uriya mu bosi waho muzi ntabwo ari ndahazi tugenda namaze kwishyuraho ibiro 3 ndabona se bacuruza ibirayi kandi koko reka bosi agomba kurya umufa niyo mpamvu bakubwiye ngo ubanze uzibize abakire ibintu birimo ibirungo birimo tomate byo mu cyaro cyangwa ashaka mubwize ukuri nazerukaga ubukwe bwa murumuna wanjye mu ni kera se cyane abukoze vuba abyaye kabiri yewe reka urunanirwe no kunanirwa n'ibintu ni ukuri kavuna ubu se koko nakuziye ko n'ubusanzwe ntandayemo ewa nabuja namushinja ikindi wenda kuvuga nabi cyangwa iki ariko sha ubundi amena hasi ntabwo ari nka ba bandi bavuga ngo mwajyaga muzirya arazihaha mabuja kuko hano wonye umunsi wabigize gusa ikintu mukundira mabuja yanga igikoni kubi bya bintu byo kuza kuguhagarara hejuru nawe uziteka yanyeretse ukuntu ubwa mbere arabitetse kubirya biramunanira kubera wabikoze nabi bya bindi byo mu cyaro ubu yarabinyigishije none se wabonaga ko nkwibutsaga ko ngo kubitamo ka maga kubitamo ka wonje agasesitomate itamba hafi ubwo nanjye bari wihita ubicangacanga cyangwa ngiriye neza kabisa wanyunguye akantu nanjye none se ugiye mu duki mwana cyane nyina kuko nari nsigaje naryamye ntadushoje wa muntu we noneho ibi byo ndabisoza gihe reba noneho ibyombo biri hariya wagira ngo habaye ubukwe nta kibazo ndagufasha ibise urugo ni urugendwa koko bose ari hano abantu bamenya aho bavuye yego bose twarakuze ukomeje kutamabuja ubwo kuva nagera umuntu nabonye n'umwe numvishe ngo ni mama hope nawe wa kabiri nawe ameza ngayashize ariko ese baba ari abantu baje kandi noneho ibisorori bihora ku meza kavuna yoyo papa ariko ashaka mubwize ukuri nta mutima mubi noneho uyu munsi nanjye niheshe nirebye nabaye ntabwo ndi bujye mu bashyitsi tu. Kandi n'abana banyarura akabangana. Najya guhesha isura mbura uru rugo. Munsi bakabangana. Nanjye niyo mpamvu nahitaga gusurikira. Yego. Ahubwo arabakisara akantu kubera icyo uyu munsi byagenze bitera. Alo. Mama wiwe mbonye wambuze. Sha umva ntabwo nayumvaga telefone yari mu cyumba nayishyize muri salo. Nawe ndansanga mbita mvuga cyane. Kurepeta sishaka kurepeta ntabwo ndi bugiye umunsi ahubwo umva umvugire pe umvugire. Oya ntabwo ndi bugere muri iyi minsi rwose ubu ngubu umva. Papa w'abana arahari ubu ngubu ntabwo umunsi ndi bujye kurepeta rwose ntabwo namusiga wenyine ngiye ku rusengero kurepeta. Amfasha na Bibiliya iravuga ngo abagore mugandukire abagabo banyu, umva uyu munsi ndi kugandukira umugabo ntabwo ndi bujye kurepeta pe umvugire nyine. Ego ko mana ntabwo wari ubizi ko yaje gusa ngo ntiwabibwirwa n'iki umva ahubwo ugerageze numva ku rusengero mbere yo kujya mu rugo ubanza uzumusuhuze. Akareka umva uzumusuhuze rwose nta kibazo pe utitaye ngo uciye ku rugo iwawe ngo oya uriya mbere yo kujya mu rugo ubanza uzumusuhuze. Urahamusanga wese yagiye ugumva umva afite iminsi rwose yo kunganiriza bihagije ntabwo yahita ansiga ngo atangire kujya muri karitsiye ngo atangire kujya hena oya turi kumwe. Naho ubundi Imana umva oya nturebe uguhamagare nyine nkakubwira uretse ko nyine nanjye nse mbona wanshatse ariko nyine uguhamagare wenda nasanga nkakubwira ko ntari buboneke. Ko wibyibazaho cyane none se ko wamvuze ngo ndagandukira umugabo Bibiliya nayo ko itubwira ngende gukurikiza Bibiliya rero mbabarire rwose kandi mucire urubanza reka mba mukumbuye amaze igihe kinini. Maze n'ubu ngubu nari ndibere mu buriri turi kwiruhukira nuko mbonye sinzi ukuntu nyine numvishije ndakara ko nta telefone ubu ngubu nigeze kumva ntanze kuvugira iruhande rwe rero mpita mvuga reka mvugire muri salo asinziriye. Nawe urabizi ko ariko ko hari igihe nyine numva se ni agaceri k'ijana se mwana nze kwihamagarira mu rugo. Agaceri se? Nze kugura utuyinite agasimukadi hagera kuri ko agasimukadi nakabonye. Utazimbwiye. Mukubita akanimero se 078 indi nawe wiyitse. Sisigaye bimije byageze gute? 078 nawe izindi zose washyiramo harita bakavuna. Indi mari yose urenze kuri 078. Mama nije ukundira gusa. Umara bibyutse rumara meze neza ko uratekereje kabisa. Cyakora yakuba we. Ubundi akamubwiza kabisa rwose. Namahuje asigaye yemera. Yego. Yageze ku isoko. Enda nini cyamora ubundi kinamora. Nuko ngo mara ku mukenda kamwe. Ariko noneho reka boss anyatse. Umva. Haratuwambaye. Mikanya. Haratuwambaye. Banuma ikibiriti. Nkubitamo agapantaro n'agakweta. Banuma kuvunjisha wenda bagiye nko kwishyura uwakupa kubi. Nkubita agakanda. Ujya gukora uhindura indi. None ujya gufata umwana kuri porotayi. Uhindura. Ahubwo se yenda ya boss se kumugura yenda ihenze kuri yayiguhara. Basha. Boss namwemeye. Ese wamubese kuri 30 azanyima imyenda akacambara. Kabura ya myenda imwe wamanukana mu cyaro akavuga ati ubwo banza ugiye no gukora igiti. Ihenze. None no kumanuka mu cyaro. Kuri Noheli nibwo nzajyayo. None uzamanuka. Ese nagiye gusangira Noheli n'umuryango wanjye. Ugiye kubiyereka ubwiza umeze umaze no kubyibuha rero ego ko mwana. Akira. Genda ukamishe sha, genda ukamishe. Genda ukamishe. Niyo mata. Genda ukamishe. Zakabana kabisa. Noneho. Bebe. Noneho simbuka sha, simbuka nawe ugende. Kabana nanjye nsoze. Ko gukora urugomo. Oya nushaka ko isigaye ndazijyanira rimwe zimaze kumuka. Mbanyeretse. Mana yanjye ndazijyanira rimwe. Sawa mama nanjye kabana igira uko nkora hano. Sawa sawa. Nanjye kamwe bikurikirana hano. Ndebe uko bimeze bite, nza ndebe no mu gikoni uko bimeze. Sawa. Sha nyine komeza ugende nta kibazo. Bose nyine ubambwirire rwose ko mfite umushyitsi w'imena. Unaryongereho ko mfite umushyitsi w'imena. Rwose mwise ko nkunda umurimo w'Imana. Rwose ntabwo rwose ntabwo kujya kurepeta ikindi kindi, ariko ntabwo umutware yaba yaje rwose ngo ujye kurepeta, sinkubeshye. Ku cyumweru ubwo tuzajyayo, tuzagenda turi kumwe twese, ubwo urumva umva ubwo ntabwo twasiba. Uraza kumureba se, uraza kumusuhuza? Sha ugerageze usuhuze papa w'abana ni ukuri. Ugerageze ni ukuri. Sha sawa ngaho nyine komeza ugende, ugire repetisiyo nziza, gusa mwirinde kunyibazaho cyane pe. Mbabarire rwose, ubu ushobora kugenda ugatangira ukareba izindi nkuru nagutumye, nkubwiye ko umutware yaje ntari buboneke, nta kindi rwose, kandi amakuru yandi nahita nanayamenya. Sawa, mugire ibihe byiza. Sawa.